bahora bashaka kuyobora abandi bari babari hasi. OTAN ikeneye inyungu mu Burundi ruhande rwazo, ikeneye inyungu za Ukraine. Ukraine keshi na keshi nta nubwo nyita senyite igihugu ko yagiye ibi igihugu mu wundi mwanya ukumva ntago Amerika ishobora gukinisha ikosa na rimwe bikora ikosa byo gutera Urusiya. Uzi impamvu? Nizere ko mumeze neza cyane aho mudukurikirana muri mu bice bitandukanye hirya no hino ku isi. Twongera kubasuza no kubaha ikaze mu biganiro bya Yawe TV. Wakoze cyane kudukurikirana no kubana natwe umunsi ku munsi. Tuguha ikaze mu kiganiro cyacu cy'umunsi. Kamaze mwibutse ko kandi tuba dufite website kugezaho amakuru yizewe kandi abagezweho ni wayishatu akadomo yawe akadomo com. Hanyuma ukamenyaho amakuru. Ikintu cyambere na amakuru tukiri ku kintu cyambere na amakuru ngubo ibiba bivugwa hirya no hino ku isi. Amwe mu makuru abariho ni intambara irimo guhuza Abarusiya na Ukraine. Niyo makuru ngubo agezwa. Ayo makuru yose n'ibindi zindi stories zose ziba ziri update uzibona kuri website nayo maze kukubwira haruguru. Turi kumwe n'umujene tugiye kuba tuganira. Umeze fresh? Ameze neza cyane. Namahoro? Meze neza. Nubwo isi itari kutwemerera kumera neza nkuko bikwiye. Nkuko bikwiye. Zimwe mu mpamvu hari ibicicikana, klima itameze neza muri no minsi, imvura irakabije, ubukungu bwicuritse kubera ikibazo cyabari abahungu, dore ko aho inzovu zirwaniye ari twe tuharenganira. Nuko ibyatsi twabahabera ibyatsi nitwubwo none twabaye ibyatsi. Zimwe mu ngaruka zigaragara umuntu yatarebesha amaso nizihe? Ofete kurwana kw'inzovu twahabereye victime mu buryo bukomeye. Iyo ugiye hano hanze mu masoko yo mu Rwanda, kare nigeze guca hariya za Kimironko, mbona nk'agaciro k'amagi n'urugero igi nkabasha ino nkoko yatereye muri Ukraine. Ni ikibazo. Ugasanga agaciro k'isukari hano dufite uruganda wenda rwa Kabuye, ugasanga kageze kikubye hafi kabiri. Ugasanga uburyo bw'ibihingwa bimwe na bimwe twajyaga dukenera cyari twihingiye hano ugasanga byageze hejuru. Ofete na dodi zazamutse. Na dodo zazamutse. Se dodo bazikuraga mu Burusiya zavaga muri Ukraine ku Burusiya aribwo buri mu bihano. Ugasanga twebwe ba rubanda rugufi turi kuzira ibifi binini biri kurwanira mu nyanja, ariko nta gahoro gahanze. Nje niko njya mbivuga, nta gahoro gahanze. Nta nakabona ntikarangire, na Covid yatangiye gucisha make. Hari amahoro, haje n'ibindi byago by'ubukene n'ubukungu, n'abantu bari gupfa. Nubwo ari gupfa ari bisanzwe, n'ubundi abantu basanzwe bapfa muri societe, ariko hari aho birakabije byageze ku rundi rwego. Wenda mbere yuko twinjira ku biri hariya, abize ekonomi hari ibyo bita inflation. Ni igihe haba habayeho ko amafaranga atakaza agaciro. Umuntu yakwibaza ngo izo dodi zahenze ntago bijyanye na inflation y'igihugu turimo, kuki bihozwa n'intambara? Ofete iyo urebye mu bintu bya mbere mu bukungu bw'isi bitera inflation, habamo intambara, harimo ibibazo byo gufungirwa cyangwa gufatirwa ibihano runaka, no kuba igihugu kiri gufata amafaranga kigagura ibintu byinshi hanze, bijya biteza inflation. Kuri uno mwanya wa none ntago Covid yaduteye inflation, ariko nubwo yayiduteye ntago yayigize cyane, ntago yateje ikibazo gikomeye. Uyu mwanya wa none intambara ya Ukraine itamaze n'ibyumweru bibiri iduteje ubukungu bukeya, nako ubukungu bwahananutse. Mu guhananuka kwabwo bugera ku rwego rukomeye kurusha uko iyo inflation yabaho. Iyo inflation ntago intambara iri kubera mu Rwanda, ariko ifaranga ry'igihugu rishobora guhita ririndimuka. riragomba kurindimuka, ariko ntago ari inflation yabayeho mu by'ukuri. Niriya ntambara ejo nibafungura ibintu bizongera bisubire
bundi busha ariko ntago twabivuga ko ari uyu munsi biri bwasubireyo kuko iriya ni intambara igamije ubukungu bari kurwanira ubukungu bari guhanganira ubukungu bwa Ukraine bari guhanganira ibyo Ukraine ifite twe turi kubirenganiramo turahura n'ubukene nicyo kibazo kiri kugenda wenda ukomeje kuvuga ngo bari guhanganira ibyo bafite umuntu yakwibaza ngo wa mugani tubona ku mastatasi y'abantu bapostinga bababajwe n'ibirimo kuba yego nibyo ikiremwa muntu kirimo kirarengana ariko umuntu akaba yakwibaza ngo hari abantu batazi kuri hari abantu batazi ngo barimo bararwanira iki mu minsi yashize nakunze uburyo perezida wa Brazil yitwaye muri UN igihugu cyiwe cyarifashe kurumva iyi ni intambara yabaye ishyigikiwe ku rwego rw'isi mu buryo bitigeze bubaho gute nta zindi ntambara zashyigikiwe ngo ubone amahanga yazamaganye mu Rwanda habaye genocide Amerika cyangwa OTAN yigeze imanuka ngo bayamagane si abantu bapfuye abari gupfa muri Ukraine si bafite amaraso nk'abanyarwanda bapfuye abakongomani hano hirya bari gupfa b'abanyamurenge ni murenge hari uwari wabyamagana Libya OTAN itera abantu ntibapfuye isi yarahagurutse ngo abantu bamagane rero perezida wa Brazil yarifashe avuga nahise mukunda cyane avuga ati jewe ntago shyigikiye OTAN cyangwa ngo Ukraine sinshyigikiye n'Uburusiya uzi impamvu yabivuze yaganiriye ngo na Vladimir Putin amubwira uko ikibazo kimeze urabona Brazil nayo cyo ni igihugu gikomeye aganira na OTAN amubwira uko ikibazo kimeze avuga ati ushyigikira OTAN ari mukuri kuko NATO iri mu buryo bwayo bwo gushaka inyungu zayo ariko wenda naguciye mu ijambo rero tukomeza uwo muperezida nekeza wamugani kuba yatagira uruhande abogamiraho bishobora kuba bifite ishingiro kuko ntabwo bari ku migabane imwe we yaravuze ngo ntabwo ari icyo kibazo kuko n'ubundi nawe ibihombo biramugeraho wowe uramutse ugiye gushyigikira Uburusiya waba uri mukuri kuko waba ushyigikiye uruhande rukeneye inyungu ushyigikiye OTAN waba uri mukuri kuko waba ushyigikiye uruhande rukeneye inyungu kuko OTAN ikeneye inyungu mu Burundi ruhande rwazo ikeneye inyungu za Ukraine kuko kuba Ukraine yaza muri OTAN hari amabuye hari amagaze hari amavuta ano mafuel bagiye babona ari hariya muri Ukraine OTAN irayakeneye Uburusiya nabwo nk'igihugu iriya ni koloni ubundi burya nge Ukraine keshi na keshi nta nubwo nyita sinyita igihugu ko yagiye ibi igihugu mu wundi mwanya ukumva ntago yabaye igihugu iri kuyoborwa n'ubundi yahoze n'ubundi iri mu Burusiya ngaho Uburusiya nabwo bukanga guhomba ya koloni icyo ngite koloni bugashaka za power none muri kwa kurwanira power uramutse ushyigikiye umwe ku ruhande rwe uko yarwaniye power nuko waba utazi urundi ruhande ko narwo rwarwaniraga power ni kuvuga ngo bose ninde uri mukuri uri mukuri bose bari mukuri bari kurwanira ikiri ngombwa ari na Ukraine buri iri mukuri kuko iri kurwanira nayo inyungu zayo abaturage bayo bajye mu muhanda barwanire ubusugire bwa sekuru babo Ukraine wenda mubizwi nuko irimo irarwanira ubwigenge cyangwa se hari umuryango ushaka kujyamo ahandi batabishaka iyo ngingo munyamukuru cyane cyo kintu nyamukuru urimo gupfa hanyuma Abarusiya barimo bararwanira iki Abarusiya ntago ari ubwigenge gusa n'ijambo powerful irakomeye cyane irakomeye mu gihe umuntu akeneye power akeneye n'icyubahiro mu bintu abantu bapfa bya mbere bikomeye nigeze kubibwira umuntu aramubwira ati usibye n'Uburusiya na Ukraine bifite ayo magaze kugira ngo ibindi bihugu byo bipfike bipfa za ntege bipfa icyubahiro bipfa ubukungu bw'igihugu kimwe ubundi bukeneye bikajya guterana nk'uyu mwanya Ubuganda muri Kongo
babuciye amafaranga menshi cyane mu minsi yashize kubera intambara bwashoje muri Kongo. Iyo ugiye gutekereza rero muri ubwo buryo usanga abantu muri ino si bahora bashaka ingufu zirusha izo bari bafite, bahora bashaka kuyobora abandi bari hasi, bahora bashaka ko abari hejuru y'abandi, bariya bari hejuru basanzwe barusha abandi. Ugasanga Amerika yari iri hejuru, Uburusiya bwazamutse, Ubushinwa bwazamutse, buri cyose kirashaka kuba icya mbere, buri cyose aho cyumvishe hari amabuye, aho cyumvishe hari peteroli, kirashaka kwiba iyacyo kugira ngo kigumane ya power. Rero Uburusiya kumva ko muri Ukraine hari gaze, hari iki Ukraine ishaka gufata gaze yayo ikajyana kuyicuruza n'Abanyamerika cyangwa ikayicuruza na NATO, burya nta hantu Uburayi na Amerika ndabihuza burya cyane. Ni bimwe kuko Amerika burya nabimukira b'Abanyaburayi, b'Abanyafurika n'Abanyaburayi benshi, nibo Abanyaburayi nibo bagiye kwa découvre, twebwe twagiye turabacakara baho, ubona se baduha agaciro bo ubwabo ko batarimo kugahana. Gute bagahana kandi bakeneye po? Nakubwiye ngo no mu rugo iwanyu buriya Uburusiya bufate nk'umubyeyi, nawe uba umwana ashatse kurusha se imbaraga cyangwa ijambo mu rugo, egare ko murarwana so aragukubita, ntabwo uzavuga ngo urataha aya masaha cyangwa ngo umwana ajye gukundana n'indi nshuti witaga umwanzi wawe, ari umwana wawe ukomeze ugume mu rugo rwe. Ukraine n'umwana w'Abarusiya cyane, Ukraine nta nubwo ari umwana gusa, ni nk'umukozi w'Uburusiya, ni umukozi, ntabwo uwo mwana rero ari bwigaragambye mu rugo rutaruru, ruriya rugo ni urw'Uburusiya. Nakomeje no gukurikira Putin yashatse impamvu itumvikana ngo Amerika yaje mu marembo yaki ngo y'Uburusiya, ngo nibahashyira ibitwaro ngo biragenda gutya na gutya, ariko bituyobye. Abantu bamwe bati Uburusiya ngo buri mukuri kubera ko ngo NATO ubwo yaba ije gushyira intuzi, baratubeshya. None se za Slovakia na biriya bihugu byagiye bigenda byabaga muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ntabwo byagiye se, ibyagiye muri NATO. Uburusiya se ko butavuze? Uyu munsi nibwo bwibutse kuvuga kubera ko ari Ukraine, nibwo bwibutse kuvuga. Za Polonye zaragiye, si hafi se? Ubundi se tubare hagati ya Amerika n'uri n'abaturanyi b'Uburusiya cyacamo inyanja, ndakeka ni ibirometero 68 bicamo. No mu birometero 68 icyo gisasu cyananirwa kuva muri Amerika ngo kijye mu Burusiya. Batubwiza ukuri cyo bari gupfa, abadaciye ku ruhande ngo bigende gutya, ngo bamwe mu matwi kunyamamara kubwira ngo utazi ukuri kucyo bari gupfa kiremereye ashyigikira uruhande rumwe. Kumva ngo wowe kuri wakumenye nge ukuri nsanzwe nkubona kuko ndakuzi, nsanzwe nkubona kuko baramutse batagize, baramutse ari ibyo ngibyo bari gupfa baba barabipfuye kera. Kuko ishenyuka rya Leta Zunze Ubumwe bw'Abasoviyete, Uburusiya bwadekaraye icyo ngicyo kirengwaho. Urumva ibihugu bimwe biva byahoze muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete biva ku bikote y'Uburusiya mu bakomunisme bijya mu bakapitaliste. Abakomunisme twari tuzi ko burya badakunda amafaranga no kurwana, ari abantu baharanira inyungu rusange. Inyungu rusange twumva ko iteka abakapitaliste bahora bashaka kugira, ariko abakomunisme nabo batangiye kumenya ko icyo Amerika bibarusha ari uko yikubira, kandi buri wese akeneye kuba powerful y'isi. Ese Amerika nk'igihugu gikomeye ko kitarimo cyerekana aho gihagaze, ko kitarimo kubyivanga mu kubera iki? Ari ikintu gikomeye. Burya abagabo baratinyana, baratinyana. Uburusiya ni igihugu gikomeye, ntabwo Amerika ishobora gukinisha
ikosa na rimwe bikora ikosa ryo gutera Uburusiya. Uzi impamvu? Uburusiya bufite imbaraga ziri ku kigero kimwe na Amerika. Gusa Uburusiya ho bavuga ko runafite ibisasu kirimbuzi kurusha Amerika. Bityo Amerika yivanze muri iriya ntambara, Putin ni umuntu uko abantu bamuzi bamuba hafi, ni umuntu uhubuka. Ariko nanone bakavuga ko Uburusiya Perezida Putin ari n'inshuti ya Perezida wa Korea y'Amajyaruguru. Kim Jong Un nabyo bigatera ubwoba Amerika. Uzi Ikinyarwanda? Umwanzi wawe. Umwanzi w'umwanzi wawe. Abiki? Umwanzi wawe. Inshuti y'umwanzi wawe. Ibi umwanzi ibiki? Umwanzi wawe. Umwanzi w'ishuti yawe abiki? Inshuti yawe. Iyo umuntu wanga umwanzi wawe abishuti yawe. Ni ukuvuga ngo kubera ko Korea na zino za Syria na zino za Central Africa zifitanye ibibazo na NATO. Urabona ko Ubufaransa bwavuye ejo muri South Africa bwarakubiswe, Abarusiya barabutsinze. South Africa igomba guhita ijya kuri kote kuko yari ihanganye na NATO. Burya Ubufaransa ni NATO, Bwongereza ni NATO. Ariko muri ibyo bihanganye turaza kuzana mu Central Africa, aho ni twaba tugeranyije. Ntabwo ari ikibazo, ni urugero nari nguhaye. Kubera iki South Africa idashyigikiye Amerika? Kubera iki Korea igomba gushyigikira Uburusiya? Nicyo cyambere wari wibajije. Igomba kubushyigikira kubera ko Korea ifitanye ibibazo na Amerika. Ni mu nkubitire uwo mwanzi wanjye. Nanjye nari naramubuze. Atahubwo nanjye nimugenda ndamukubita. Urumva icyo kintu? Turamutse tugiye kuri kote yuko Korea nacyo ni igihugu gisa nkaho gifite communisme, kandi ikindi bagiciyemo kabiri nacyo. Abanyamerika babonye ko batazashobora Korea yose, kandi Korea ifite ubukungu buhagije, ifata Korea igire y'amajyepfo, bari n'abavandimwe, ishyiramo imipaka itari ngombwa. Umwana wo kwa nyogosenge aba mu kindi gihugu yitwa umunyagihugu kindi, nyogosenge abundi mu kindi gihugu, kandi bari hamwe. Byagiye bibaho cyane ku Badage bashenya iriya mire d'Iberire, byabayeho Amerika yarayishenye. So Amerika rero ifite ibihugu byinshi bitayikunda ariko bikunda mu kigari kubera ibyo yagiye ikorera. Nese ubu uravuga ko ntago umunyalibiya ashobora gukunda Amerika? Ntago bishoboka, ntago bikunda, ntago yakunda NATO, nibyo yayikoreye. Ntago muri Syria, Iraq ntago umunya-Iraq ashobora gukunda Amerika. Ko byagenda kose ntibishoboka. Ni nko kuvuga ngo bizashoboka babikore mu kigare bitewe n'inyungu cyane no kugira ngo batandeba nabi. Ariko mu realite ntago Amerika ikunzwe hose. Iyo Russia na Putin wayo bafatiwe ibihano bitandukanye, ariko bikaza kurangira n'undi ntambara idahagaze. Turaza guhuriramo n'izihe ngaruka. Arega ikibazo nakubwiye, Putin we ntago intambara ibwamugire ingaruka nyinshi nk'iz'abandi nk'ibihano bafatiwe. None Putin wese ko bamufatiye ibihano, naramuka abifasha agafunga gaze y'Uburayi. Ahubwo mugane reka turebe ngo Abarusiya bakungahaye ku biki. Uburusiya butanga gaze 40% y'Uburayi uko bukoresha. Uburayi bukoresha gaze nyinshi kuko mu gihe cy'ubukonje bakenera ko amazu yabo ashyuha, mu gihe cy'ubushyuhe bakenera ko amazu yabo akonja. Iyo ni gaze bakoresha y'Uburusiya. N'ubu ngubu mu Budage, Perezida w'Ubudage yavuze ati rero tegewe amaherezo ibyo bihano ibyo gufatira imyanzuro Uburusiya, ntago ndi bwabyemeranye ngo namwe kuko biraba bisa nko gufata ishami ry'igiti wari wicayeho uriteme. Nayo wowe urumva wakemera gutema ishami ry'igiti wicayeho? Jamais. Ntago Ubudage ndi kubona uri kwifatanya na NATO nubwo buba muri NATO. Ibyo bihano ni twebwe bari guhana, twebwe rubanda rugufi. Nibyo natangiriye ati kuko turi victime, turabe ibyatsi nyine bya inzovu zarwaniye, nitwe turi bwababara. Uburusiya bufite ubukungu bwinshi. Uburusiya ubukungu bwabwo nibunagwa ejo bwazamuka. Twebwe mu Rwanda buraza kuzahurwa n'iki? Niki kiri bwazahura ubukungu bw'u Rwanda? Nikawa se bahise babuza aho yacururizwaga. Ese iraza kuzahura inzara bashobora kuba bagiye guteza abaturage
bo mu bihugu bigiye bitandukanye bari bakeneye amaproduct abava mu Burusiya cyangwa muri Ukraine. Muri Ukraine haturuka ibintu byinshi, amavuta, dukeneye ziriya ngano zabo, dukeneye iriya gaze. Abanyaburayi nibabona gaze ibaye nkeya baramanuka bayikora no East Africa irahari, bitume kuko bafite amafaranga biratuma gaze ihenda. Nujya ku isoko ugahana n'umukire ukurusha amafaranga kandi ibicuruzwa ari bikeya, biratuma ibicuruzwa bigira ute bihenda. Sindumva impamvu kugeza ubu ngubu nago uransobanura neza ngo mbyumve ukuntu ya sukari ikorerwa mu Rwanda nayo yazamuye ibiciro. Abantu basigaye banabitebya muri iyi minsi, umuntu akavuga ati ikintu cyahenze muri Ukraine nago uzi uko bimeze. Iyo sukari icururizwa mu Rwanda y'igiciro cyaje kuzamuka bitewe n'iramurambara, bihuriye he? Mu buryo bw'ubukungu hari ibintu bigenda biyobora ibindi ndetse bikanabitwara mu ngufu zigize mu mpamvu ebyiri nza kubikusobanuriramo. Isukari izakenera mashine zitunganya. Ziriya mashine zikoresha carburant, zirakenera iyo essence, sibyo? Isukari izakenera transport. Wa wundi ukora isukari azajya guhaha tubare ya mavuta. Nimba wenda nyiri uruganda yajyaga akoresha kuri budget yo kugira ngo abeho mu kwezi, cyangwa abakozi bibe babeho, akaba yakoreshaga wenda 100,000, sibyo? Hanze bikaba byakomeye atari bwakikoresha 100,000, utakibasha gutega moto yangahe, esase yazamutse atari bwabone amafaranga ahagije y'intuze. Ni twebwe rubanda rugufi yarwo hanze rukosoma hasi, hamwe hasi mu cyaro rubwe rukosoma ya sukari, nitwe turi bwatanga amafaranga. Nongo muga muke kugira ngo byumvikane neza, uyu muntu ugura isukari ni finished product, ariko kwa ngo uwo musaruro w'isukari wabonetse waturutse muri essence, za process zo kugira ngo za goods ibe transformed. Kwa ngo abantu nibaze kubyitanya ngo isukari kuki yahenza, ahubwo rero ngo kugira ngo isukari ikorwe bigenda gute? Ni ikibazo kireho kugira ngo ikugereho. Transport nimba essence yaravuye ku mafaranga 900 mu minsi yashize, ubu yageze ku mafaranga 1,159. Ayo na mafaranga menshi yongereho, araza gutangwa nande? Aratangwa na wa wundi twebwe bo hasi. Iyo ntambara niza gukomeza biraza kugenda gute? Ntago ndi kubona ino ntambara ikomeza, kuko ofete bino bihano nabyo bashyiriyeho Uburusiya nubwo nabwo ubikandamije, bari kubona ko biri bwakandamiza isi. Biraba ngombwa ko Ukraine ica bugufi ikemera gusinyana amasezerano y'amahoro yo kutazajya muri NATO, ikemeranya n'ibyo Uburusiya buyibwira, kuko ntago ari Ukraine ifite ukwidefanda guhagije. Nubwo bari kwishuka bakayiha ibisasu, uze waguhereza imbunda utazi kwikoresha, usibye bira bari gushuka abaturage ngo bajye mu mihanda ngo bafate imbunda, waguhereza indege utazi kwikoresha, wayimaze iki? Barayaza babahereza indege, barazimaze iki? Ukraine birarangiza itsinzwe cyangwa yemere imanika amaboko, ubundi intambara irangire twongeye tubona amahoro. Ntago ndi kwibona intambara iri bwamara amezi abiri. Umuntu rero akibaza akanugeze gukomoza wenda ko kudefanda izina ryawe, kukubaha agaciro kawe, kugira agaciro kawe. Zelensky na Ukraine ye naza kuyamanika, subwo araza kuba adafeirinze. Ntago Zelensky agaciro n'ibyo aragafite, ariko uribuke ko igihugu kiwe ntago kiri powerful. Ni igihugu ni cya kabiri mu bukene mu Burayi. Ntago afite intege ziri ku rwego rw'Uburusiya, ari mu bisasu, niyanga kwemera ku mahoro arembezwa n'ibisasu. Baramufata bamufunga cyangwa bamwice cyangwa bagirute, birangira intambara ikemutse. Ikibazo ni Zelensky niyemere ni ajya undi mu perezida uhemeranye n'iby'Uburusiya, intambara irarangira tubona amahoro. Iyo Ukraine ariko uvuga ko isa naho ikennye mu Burayi ko bwa kabiri, umwanya wa kabiri mu bihugu bikennye, uraza kwibaza ngo Abarusiya bagiye kuyitera bazi ko ari ibintu bizaba byoroshye, bazi ko bazayifata mu gihe gitoya, birangira byanze. Ushobora kuvuga ko ikennye ariko ifite izindi power. Nge ntago ndi uko Abarusiya babitekerezaga ko bagiye gutera Ukraine, batekereza ko ari intambara ishobora kuzaba yoroshye, kuko nyine ari igihugu gisa naho giciye bugufi ugereranyije n'Uburusiya. Byaje gukomera gute? Ugukomera kw'intambara ya Ukraine, Uburusiya bufite hafi abasirikare bageze ku 900 na birenga. Uburusiya bufite ibisasu bya kirimbuzi byinshi. Uburusiya bufite ibitwaro bihagije, ariko strategy Putin yakoresheje, yafashe 200,000 afata bashya bajyamo, abandi bajya ku mipaka, arabanza aragerageza arareba, aravuga ngo eske nintera abanya Ukraine direct nkahita nshyiramo imbaraga zanjye zose, aho NATO ntiyinjiramo,
bagahita bankubitana n'imbaraga zanjye zose arabanza aragerageza agira ute ngo byari test yaratestinze ntabwo yafashe ibisasu byose ngo abyohereze hariya mu minsi yashize bwo yarabwiye ngo nimukomeza gufata ibyo bihano ndakora iki ndaza gukoresha ingufu kirimbuzi kandi murabihomberamo cyane ni ukuvuga ngo ntabwo arakoresha na kimwe cy'ijana cy'ibitwara afite cyangwa imbaraga afite afite imbaraga zakagombye kuba zirusha izo yashoye ahubwo we yashyizemo imbaraga nkeya bitaba nka kwa kundi kujya kwica umubu ugafata isazi ashyiramo imbaraga nkeya kugira ngo arebe avuga ati noneho wa mubu nuhita uhinduka intare se nayo nakubitishije inyundo ndaza gukubitisha iki noneho ko baba babonye icyo ndi gukubitisha aravuga ati reka isazi nyikubita urushyi nimbona ihindutse imbwa nyikubite inyundo nimbona ihindutse intare nze kubona gukoresha imbunda ngiyo strategy Putin yakoresheje itumye bimera kuri turimo tugana ku musozo ya Amerika twafataga nk'igihangange abantu bari biteguye ko wenda kubona Ukraine niterwa ishobora kuzajya kuyidefanda kabita nimo kubikora iyo ntabwo yafirinze subwo ya power abantu bayibonamo baraza gukomeza kuyibonamo ka gaciro bayihaga uwo bita mwaho bahanganye akaba ariko rero nuko tujya tubaha agaciro mu buryo burenze ndi umufana wa Amerika cyane ariko Amerika izamuwe n'itangazamakuru Amerika ikomeye mu ruhe buryo Amerika niki kidasanzwe ifite niki yakoze nihe ntambara uzi wowe yatsinze muzo yarwanye Iraq se muri Syria yaratsinzwe ese ba Ben Laden muri Iraq bavuyeyo ibibazo bikemuye se uyu mwanya bari bayitsinda se bari bishe igihanganye cyari gikomeye oya kumwica no kurangira ko intambara ntago ari byo intambara ya kabiri y'isi duhereye aho ngaho n'abanyamerika bayitsinze wenda ushidikanya ku bushobozi bwa Amerika wenda aho sinzi ko twahoza impamvu yabyo nta ntambara baratsinda ni ukuvuga ngo intege tubabonamo nizivugwa mu itangazamakuru n'iterabwoba dushyiraho ntabwo ari iya mbere kuko ntirusha Uburusiya ibisasu bya kirimbuzi Uburusiya nibwo bwarangije intambara ya kabiri y'isi yose nibo batsinze Hitler abanuze abanyamerika babonye intambara iri hafi kurangira nta nubwo bayirwanye deja ya kabiri ntabwo bigeze bayirwana baje gutabara bahita bagenda batera Nagasaki amabombe kugira ngo berekane ko habaye ikintu Gary Forward ntabwo bigeze bayitsinda mu by'ukuri ahubwo batsindishije mindset na propaganda zabo nabanga cyane mu itangazamakuru nicyo badutsindisha badutangariza ko ari abantu badasanzwe ntago mu by'ukuri ari yo reality none se reka twibaze ngo noneho kuba batangazwa nk'abantu badasanzwe no gutangazwa gusa cyangwa nizo power barazifite oya kwirata ko bashoboye byo ntago bazabireka ariko baranashoboye babireka guteze bazahora bavuga ko bashoboye baranashoboye ariko hari iki se bafite iki bafite icyo usibye kumvisha isi ku ngufu ko bagomba kuyiyobora ushobora gufata igihugu kitazwi from nowhere ukumvisha isi ko gikomeye nta bikorwa gifite si uko kidafite ibikorwa kirabifite ariko hari ibindi bikirenze hari ibindi bihugu bikomeye hari ibindi bihugu bifite ubukungu nabyo bifite imbaraga gusa ubukungu bwabyo nk'uko wari ubibajije cyangwa se irindimuka rya Amerika ikiri bwabeho tw'abanyafrika turaza gutangira kubona ko ba bantu burya nubwo barabatuvuganira batarabo dukeneye kuko Amerika yatinye turahita tutangira kubona ko Uburusiya burya nabwo bufite powerful bwajya budufasha mu ntambara zimwe na zimwe cyangwa ibibazo tugira hano iwacu bityo iteka ntitugahore twumva ko Amerika ngo UN ngo ari bwagire barasuzuguritse ko UN nimba yafashe ibihano nibitagira agaciro bigira gare yuko bazahita bavuga ati bya bintu byanyu burya ntibikora ariko rega ujye umenya ko nta nubwo bagwa hasi UN arega ikorera Amerika bako imba UN idafatira ibihano Amerika Uburusiya babufatiye ibihano ni ibintu sawa ariko Amerika ntawe yifatira ubuhano NATO nta muntu yifatira ibihano hari umuntu ufatira ibihano NATO se ibyikoze byose nimbivuze ngo dukeneye kujya kurushaka ibitwaro kirimbuzi hano dukeneye gushaka ko hari kuki ari bo bumva ko ari bo batanga amahoro bakumva ko Uburusiya bwo butajya gutanga amahoro kuki bumva ko Uburusiya bwo bwanduranyije Amerika itajya yanduranye cyangwa NATO itajya yanduranye
sejame ni ukwikunda ni ukwikunda. Akanyuma dusoza reka twibaze ngo mu gihe intambara ikomeje umuturage araza gukomeza kubahangayikira cyangwa se no kuhahurira n'ibibazo bitandukanye, iyi sukari iraza gukomeza gutumbagira, umuturage araza kubaho gute dusoza? Uko umuturage ari bwabeho, burya twe tugira isi rero n'intege z'umuntu. Iteka muntu iyo ahuye n'ikibazo abona ibisubizo byinshi kuruta iyo adafite ikibazo. Ubukungu dufite n'iterambere ubona twagezeho ryatewe n'intambara ya kabiri y'isi n'ibibazo twagiye duhura nabyo. Twari tuzi ko isi irangiye kubera covid ibintu bicitse, ariko se mu by'ukuri ntabwo ariko byacitse nk'uko twabye expectingaga. Twari tuzi ko bizagira nyuma y'ino ntambara abantu baramenya ubwenge. Ubu hagiye kwiga ukundi gushakwa k'uburyo twabaho tudakeneye zimwe mu byo twabuze. Turaza kujyana n'ibigezweho nyine. Nimba strategy uyu mwanya ari ukuvuga ngo tugiye kubaho abanyaburayi babeho ntayo gaze, bashakisha ubundi buryo iboneka. Nicyo kiri bwabeho kuko ntago isi iri bwahita irindi mukangu irangire ngo byacitse. Turaza kugorwa no kubimenyera, ariko turaza kubimenyera tubone n'ibintu bisanzwe. Kuko hari igihe nimba turi kuvuga ngo ikiro cy'ibirayi cyageze ku mafaranga wenda 400 cyangwa 350, twebwe ko hari n'igihe kigeze kugura 100, ko cyari kigeze kuri 300 se n'ubundi busanzwe ayo se nka niyongereho, urumva kuyakira ari byo biri bwagorane. Situation yose ikiremwa muntu cyubatse mu buryo kibasha kwiga iyo situation kikabana nayo. Coronavirus yarangiye cyangwa yacecekeshejwe n'intambara ya Russia na Ukraine? Corona rero burya ninda kugira ibintu nyivugaho kuko corona yiganje mu bitekerezo no mu kuyamamaza kurenza uko yiganje mu ngufu zacu. Ni ukuvuga ngo iramutse haba imyigaragambyo ikabira hagaze, yabi birangiye habonetse amahoro ikaburi irabonetse, byo urumva nubarasa urasanga uramenya ukuri nawe. Wakoze cyane kutuganiriza, reka tugushimire cyane, wakoze cyane kubana natwe, n'ubutaha uzagaruke twongere twiganire. Byari sawa cyane, tuduhana ibitekerezo, umuntu ajya muri comment nawe akatubwira uko abibona, n'amakuru tuba tugenda tubona na update ziba zigenda zicaho nizo tuganiraho, nta kintu kidasanzwe tuba tubazaniye. Mwakoze cyane kudukurikirana no kubana natwe. Mr. wakoze cyane. Cyo nakongeraho ni ibitekerezo byanjye, c'est my opinion. Buri muntu wese muri societe afite uko abitekereza, uko abyumva. Niyo mpamvu mvuze ngo n'umuntu ajya muri comment nawe akatubwira uko abyumva. Bo batange comment nawe bafite uko babyumva, ariko nuko nguko uko mbyumva numva ariko bimeze. Murakoze cyane. Mwakoze cyane kuri Yawe TV, turabashimiye. Reka dusubire mu biganiro byacu bitaha. Amahoro y'Imana abane namwe.